uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe, kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka? Kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi. Tunezerwe twishimye, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye. Umugeni we akaba yiteguye, kandi ahawe kwambara umwenda w'igitare mwiza urabagirana utanduye. Umwenda w'igitare mwiza ni wo mirimo yo gukiranuka yabera. Hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Ayo ni amagambo y'ukuri kw'Imana. Amen. Hirya y'urugendo rurerure twanyuranyemo, uyu munsi Imana isohoje isezerano ryacu. Nk'uko iyi mpeta idafite ahandi iteranirije, ntabwo nzigira ngo uteranye n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Nzahora ngukunda, kandi nzahora nkurwanirira, nzakurinda, ko imbaraga zanjye zose zaba zingana. Uzahagarara ubwo azaboneka, kuko ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi. Tunezerwe twishimye, tuyihimbaze, kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye. Zaburi nshya. Urakoze cyane Imana, ugize neza. Turabakiriye kandi turabishimiye hano mu Gatenga. Imana ibahe umugisha, ahuza miryango, birumvikana. Murabireba ko dufite abashumba hariya, dufite abashyitsi, dufite ndetse n'abaririmbyi bahageze, kuko mu kanya dufite igiterane. Ubwo rero munyemerere abasangwa duhari, duhaguruke, dutange ikaze muri ya ndamukanyo yacu y'abana b'Imana. Ku mpande zombi, mu bukwe ndetse n'abashyitsi b'igiterane, twebwe twese abashyitsi mwese muri aha muhawe ikaze, reka abasangwa duhaguruke duhoberane muri ya ndamukanyo yacu. Rimwe, kabiri, gatatu, murakaza neza bene data. Imana nibahe umugisha hamwe natwe, turabishimiye kandi turabakunda. Amen. Munyemerere twakire umushumba.
twumve amasezerano ya bene data karibu Na nanjye basuhuje mu izina rya Yesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bibiliya iradutegeka kunezerwa amasaha yose cyane cyane amasaha y'ubukwe. Kuko Bibiliya nyine irabyemera ngo bwubahwe n'abantu bangahe bantu bose bubahe ubukwe. Kandi Nanjye ndayishimiye Imana yacu igira imbabazi itwemereye ko ubukwe bw'aba bana bacu busohora ndetse bakaba bageze hano twabonye rero dushimiye Imana turanabakiriye kandi nakiriye abari bashumba bose bari hariya ntabwo ndi bushobore kuvuga amazina yabo hari abonze nabo ntazi ariko mwese mbahaye ikaze Imana yacu ibampera umugisha reka nsabe ta nakwitegetse Diane bahaguruke tihinyurwa bita na kwitegetse Diane naba ko mutabashimira ngo mukoma amashyira ariko uko biri kose ndagira ngo nsabe uhagarariye uhagarariye Diane naze ahaguruke Nuriya uhagarariye Vita nawe nahaguruke Nuriya ye ndagira ngo noneho rero ngusabe mwembi mumpo buhamya bw'aba bana bombi imiryango yanyu icyo yagombaga zose byagenze neza ndatangizanya n'uhagarariye Diane Ampo buhamye avuga ati byose rwose twarabibonye bagiye mu rukiko ndumva yazamura ikiganza kiburyo akabimbwira neza Zagenze neza nta kibazo nibagushimire uhagarariye nanone Vita nawe natubwire uyu mukobwa aje iwanyu mu mwishimiye murakoze cyane Imana yo mwijuru ibampera umugisha ndagira ngo bagihagaza aha ndasoma aya magambo ariko uburenganzira bw'itorero nabwo ni ngombwa torero muracyemera ko tubasezeranya mwarakaye ko batinze bitume duhagarara nimba muzishimiye nimuzamura ibiganza ndabitorero mwese murakoze cyane uburenganzira bwanyu buratunejeje ndashaka gusoma amagambo y'Imana hano mu itangiriro ibice bibiri umurongo wa 18 nongera nsome kubice aho kubice bibiri no ku murongo wa 21 na rimwe ndakomeza njye gusoma no mu rwandiko Paulo yandikiye abi Efeso kabiri 18 haragira hati kandi uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe yasubiza inyama urwo rubavu uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye nakarako mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuye mu mugabo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe dusome hano mu Efeso naho twumve icyo
Tunga Pawulo avuga ku bashyingiranywe Efeso ibice gatanu murongo wa 22. Bagore mugandukira abagabo banyu kuko mugandukira umwami wacu. Uko umugabo ari we mutwe w'umugore we, kuko Kristo ari umutwe w'itorero ari naryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nkuko itorero rigandukira Kristo, abari kwa bagore bagandukira abagabo babo muri byose. Bagabo murongo wa 25, bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza ridafite ikizinga cyangwa mu nkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko ni kwa bagabo bakwiriye ukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero. Kuko turi ingingo z'umubiri we, nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Imana yacu iduhe umugisha. Uyu mushinga ni umushinga watangijwe n'Imana ibonye ko atari byiza ko umugabo aba wenyine. Twasomye ngo iravuga ngo si byiza ko aba wenyine. Icya kabiri, byavuze ngo azasiga se na nyina abane n'umugore we. Ni ibintu bitatu nshaka kugira ngo mbabwire mbere y'uko twakira amasezerano yanyu. Ni ugukunda bivuye ku mutima, bitari iby'igihe ngo bizagarukira aha. Murajya kubihamiriza mu masezerano muri buduki. Icya kabiri ni ugusiga. Gusiga, azasiga. Iyo utasize urugo ruhoramo impagarara, ariko iyo wasize umenya aho wagiye ukahaha agaciro. Cya gatatu ni ukubana akaramata. Nta gihe giteganyijwe ngo mu myaka hanze hari umwuka w'agatanya mwinshi, ariko uwo turasenga Imana ngo ube kure y'itorero ryacu, ube kure y'abakristo. Abisirayeli bigeze kuremerera Mose, arababwira ngo nimubona byagoranye ngo uzamwandikira urwandiko rwo kumusenda. Ariko Yesu ngo aze icyo kibazo gikemura neza. Aravuga ngo yabikoreshejwe n'uko mwari mwamuremerereye, ariko ubundi biravuga ngo icyo Imana yateranyije hamwe umuntu ntakagire gute ntakagitandukanye. Bivuga ngo ni ukubana akaramata, nta kindi cyuho dusiga ngo nubona byagoranye, nk'uko abandi benshi bagiye babivuga ngo nubona. Zavuze ngo ni ukubana akaramata n'uwo mwashakanye. Imana y'amahoro ibampera umugisha, muzubaka urugo ruhire niba aya masezerano mugiye kuyubahiriza neza. Murafata izo mpapuro ziri imbere yanyu munkurikire. Imbere y'Imana ishobora byose iza umutima wawe, imbere y'itorero ryayo n'imiryango yanyu, ndakubaza wewe ntihinyurwa vita ko wemera kubana n'uyu rwa Kadian ngo akubere umugore mushyingiranwe mu itorero, uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana, haba mu munezero cyangwa mu mubabaro, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Tuzifuza abandi bagore, uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Aha rero muvandimwe,
uracyafite uburenganzira bwo kumva aya masezerano ukavuga uti nzayihanganira nzayuzuza hamwe na Yesu azanshoboza cyangwa se ukavuga uti oya njyewe rwose ibyo ntibirimo uransubiza mu magambo magufi gusa uvuge ngo ndabyemeye cyangwa se simbyemeye zambuye ukuboko kw'iburyo urabivuga ndabyemeye cyane yigereza mikorofone abantu bakunze ndabyemeye cyane arabyemeye cyane imbere y'Imana ishobora byose izo umutima wawe imbere y'itorero ryayo imbere y'imiryango yanyu ndakubaza wowe rwa Kadiane ko wemeye kubana n'uyu rihinyurwa vita ngo akubere umugabo mushingiranwe mu itorero uzabana nawe mu rukundo ukurikije itegeko ry'Imana haba mu munezero cyangwa mu mubabaro muzaye cyangwa mutabyaye mu bukire cyangwa mu bukene mu byago cyangwa mu munezero tuzifuza abandi bagabo uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe muzabana karamata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse yane rero urabyumvise konsomye urazamura ukuboko kw'iburyo uvuga icyo ushaka ntabwo nkwigisha icyo uvuga wowe uravuga icyo ubona ukunze cyiza yabyemeye negira ngo rero ubwo mubyemeye izo mpapuro rimwe musirambitse umuntu wese ahindukiriye mugenzi we ahindukiriye mugenzi we nshuti vita turashaka nawe ukanareba nimba ari we ariko ndizera ko ari we avuye mu muryango w'abakristo ngaho rero ntabwo bo guhindurira ariko mutwereke kandi nawe murebe yeretse ko ari Diane koko aravuze ati niwe noneho rero ndashaka yuko ayo masezerano muyavi muzimu kaya tubwira itorero ikayumva imiryango rikayo ikayumva aratangiza wewe rihinyurwa fata gorupapuro mugenzi wawe gufasha mikrofone uzamura ukuboko kw'iburyo hanyuma tubwire kora ayo masezerano neza njyewe ndihinyurwa vitari sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imbere y'imiryango yacu ko nemeye kujyana n'uyu rwa Kadiane ambere umugore dushyingiranywe mu itorero nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana nzamukunda cyane yaba ari muzima cyangwa arwaye tubyaye cyangwa tutabyaye
mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero, sinzifuza abandi bagore, nzakomeza kuba umwizerwa, tateshutse ku nshingano zanjye, tuzabana karamata, kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu, cyangwa Yesu Kristo agarutse. Imana izabifashamo. Arakoze cyane, numva gashaka kuvugisha intoki, nabonaga ashaka kuvugisha intoki nazo zandika mu kirere, urajya kwandika ku rupapuro, urajya kubisinyira ibizuvuze. Ngaho Diane nawe nagira icyo avuga. Diane, ko wishwe n'ibitwenge? Zamura ikiganza rwose uvuge kuri iki urupapuro. Ngewe rwa Kadiane. Tangira neza, tangira neza. Ngewe rwa Kadiane nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo n'imiryango yacu ko nemeye kujyana n'uyu ntihinyurwa Vitali ngo ambere umugabo dushyingiranwe mu itorero. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana. Nzamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Sinzifuza abandi bagabo, nzakomeza kuba umwizerwa nateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo Yesu, kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Imana izabidufashemo. Bwa Kadiane, arakoze cyane, nawe twumvise amasezerano ye. Hasigaye ndasaba bariya batwaje impeta nibazizane kugira ngo bashyireho ikimenyetso gikomeye. Nibampere, umwe arafata impeta ari bwambike mugenzi we, ndafata impeta ari bwambike mugenzi we, hanyuma bazizamure bazereke itorero. Impeta bafite mu ntoki zabo bagiye kwambikana ni ikimenyetso cy'abashakanye, kirimo amagambo menshi. Ayandi wananiwe kuboko kuzamuka se? Zamura ukuboko neza cyane. Harimo amagambo menshi nshaka kugira ngo bakorere mu itorero. Diane wananiwe? Zamura ukuboko, zamura ukuboko. Nibanzira ngo muzamure ukuboko, ngiye ko natangiye saa saba ndaha nzamuye amaboko. Urakoze cyane, reka noneho dutangizanye na Ntihinyurwa Vitali akwambike impeta akurikije izo nyandiko, cyangwa se yanazireka akagira ayandi magambo yiwe amunezeza rwose. Ndiko ndabona afite amagambo menshi. Afite amagambo menshi nuko yayimye umwanya. Iyo uza kuza kare twari kuguha umwanya uhagije, ariko ubundi turakugendaho nyine. Zamura urutoki, zamura ukuboko. Aha. Imana irinda ijambo ryayo ikarikurikirana kugeza igihe isoreje. Shiramo urupeta rero. Nkwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo ngukunda. Rimwe na rimwe kurusobanura bijya bingora. Hirya y'intambara ya byinshi, hirya y'urugendo rurerure twanyuranyemo, uyu munsi Imana isohoje isezerano ryacu. Nk'uko iyi impeta idafite ahandi iteranirije, ntabwo nzigira ngo uteranye n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Nzahora ngukunda kandi nzahora nkurwanirira, nzakurinda ko imbaraga zanjye zose zaba zingana, yewe nizinashirina ku mwuka wa nyuma, nzabwira Imana yishyure nkikurwanirira.
Reka Rwakadiane nawe agira icyo akora yambika umukunzi we impeta iwe arifashisha ibyanditswe ndabizi ko nta muyede nzansaba aho hantu rwose mwembi muragerageza urwo n'urwa babiri wambika impeta neza dia mwegereza mikrofone wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu wizeza ko ntazaguhemukira iteka ryose bikoze mu izina rya tata wa twese n'umwana n'umwuka wera amen Diane rero uri inshuti yanjye urabizi ko nakwitaga Miss Kera ndashaka yuko usubira muri iryo jambo urisome neza usome neza rwose byumvikane iri jambo ryo hasi ryo kwambika impeta urivuge neza neza wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu mwizeza ko ntazaguhemukira iteka ryose bikoze mu izina ya tata wa twese n'umwana n'umwuka wera amen murakoze cyane reka nsabe abadiyakoni bambe bugufi badukureho zinganye gusenga imana dusabira aba bantu umugisha habonetse agakorasi byafasha muri korari yatashye ubukwe kandi nimba karabaye ingume ntacyo nini gofero gofero umwuka yuzuye ndiyaririmbira ubukwera duhagaze twese nsabitorero muhaguruke dusaba umugisha kuri aba bana bacu mushumba Matthias Bimenyimana aratujya imbere abandi bashumba mwese murambura ibiganza tubasaba Imana Mana data wa twese turagushimiye kubw'amagambo yawe ijambo ryawe ni ryiza kandi hari icyo ryategetse hari icyo ryavuze ku bukwe mwami ayo magambo rero yinjiye mu matwi yacu ndetse n'uyu mukwe n'umugeni kandi basezeranye imbere yawe aya masezerano meza ntabwo ubwabo bayishoboza niyo mpamvu abakozi bawe ndetse n'itorero ryose tubasabiye imbaraga kugira ngo bazashobozwe nawe kuyubahiriza bizababera byiza kugendera mu mategeko yawe bizababera byiza kubaka kuri uru rufatiro rwiza rwo kwizera ubaho umugisha rero ububakire mana ububakire ubanezeze n'abana bawe ubagirire neza kandi bakomeze bakwiringire bakomeze bagukorere aho bazagera hose aho bazatura hose ukuboko kwiza kw'Imana kuzabane nabo turabizi turi mu isi ariko satani nahaguruka ngo abarwanye ntazabashobore kuko ubabereye ingabo yo kubakingira ubabereye ubwugamo bukomeye kandi ujye ubungura ubwenge uko bwije n'uko bukeye bagendere mu nzira yawe bagendere mu mucyo bakunezeze banezeze imiryango yabo kandi n'itorero ryawe baribere umugisha rwose icyubahiro ni icyawe dusabye muri aya magambo tuvuze ariko ukure ibirenze ibingibi ku bwa Kristo Yesu uzabaho urwunguko uzabaho urubyaro turabasengeye satani ntakinjiriraho ngaho ngo azabatere kwiganyira oya mwami ntibizabe gutyo ahubwo icyubahiro cyawe ndetse n'amashimwe
bizumvikane mu rugo rwabo ku bwa Kristo Yesu no tubisabye amen amen mwaguruke hanyuma abashumba babakore mu biganza banifotozanya hamwe namwe mugize umugisha wo gusengerwa n'abashumba bangana gutya ngaho nimuhindukira abashumba baba felicite kuririmba ndanze bashimire Vitali rero hamwe na Diane iyi ni certifica torero rya Pandekote mu Gatenga yabateguriye yishimwe yuko mutsinze ikizamini kiza gitsinda benshi mwego uyu munsi ni umunsi wo gutsinda kwanyu nimuyakire rizaba biri ikimenyetso no ku bandi benshi rizabivuga butumwa ndetse no ku bana muzabyara muzayibereke mu tuyiri umunsi twatsindiyeho urugamba rw'ubusore n'ubukumi Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ndumva nagira nti nanjye umukono nshyira ku masezerano yanyu ndabikora mbegereye imbere y'Imana ishobora byose imbere y'itorero ryayo njyewe pastori Mutwa Samusoni ububasha mpabwa n'Imana bikemezwa na itorero rya ADEPR mu Rwanda ndahamya yuko wewe tehinyurwa Vital ubaye umugabo wa Rwaka Diane nawe Rwaka Diane ubaye umugore wa Ntihinyurwa Vital Bibiliya ivuga yuko icyo umwami Imana yateranyije hamwe umuntu ntakagitandukanye bikoze mu izina ry'Imana Data n'umwana n'umwuka wera amen nifuza rero yuko muza mugasinya mu gitabo cy'itorero ko mwasezeranye muze mwarimo abafashe abe aba bahagarariye Sengiyumva Desire aze adusinyire ku masezerano yabo azane na Nkuranga Théogène baze basinye ku masezerano yabo niba Nkuranga adahari haraboneka umusimbura kire mushumba nawe wasezeranije adusinyire
cyane murakoze gusoza senga imana turasaba umushumba ndetse nabica kuza kudufasha kutugereza abageni hariya hanze kandi munyemerere dutanga intashyo ku bashyitsi bose baje kandi turahita dukomerezaho n'igiterane mani baho umugisha sabe bamarine batore indabo zabo wo kongera kugaruka twese twigereje uru dufatikanye tugushimiye kuri mwiza tugushimiye kobera kandi kukiranuka tugushimiye kugubuka gabana bacu Diane na Vitali turagushimiye kugirira byiza utweretse tukabiresha amaso yacu turakwinginze rero kugira ngo ubaherekeze muri urugendo batangiye kandi ubashoboze gitare kisungwa n'amahanga urugo rwabo rubo rwiza rugendwa ubahera umugisha kubuzo bazaturaho ubahera amahoro mu byo bazakora byose kandi dusabye amahoro kuri ritorero ribahaye inshingano turasenze kugira ngo gahunda zigiye gukomereza ahangaha mana nazo ziyoborwe nawe kandi dusengeye na gahunda zikomeje z'ubukwe nazo ngo ziboneke mu nk'Imana isumba byose urakoze kubyumva kandi kubyemeye kandi kudushyigikira tugirira neza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen Isezerano ry'umwana w'umuntu
ngerana ni misi ya muntu Uiteki ya sezera nye Ni hora ho kwa hora ho Sezera no nyo Ninde uzabasha kwihangana ku munsi wo kuza kwe kandi ninde uzahagarara ubwo azaboneka ameze nk'umuriro w'umucuzi n'isabune y'abameshi tunezerwe twishimye tuyihimbaze kuko ubukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye Amashi menshi cyane yewe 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 hari ibintu umuntu abona kifuza kurongora yewe yewe niko impamvu bahagaze hariya nuko Vitali atigeze yifuza ko sheri we ya kugogiye imbuga afite inyota niyo mpamvu urashaka kumwakirira mu bikingi by'amarembo agira ngo murumuna abimufashemo akaba rero uwo musore uri gufungura icyo kunywa yabyigiye mu Buhinde kandi singe mbeshya kiritsi ariko gataratu rimwe na rimwe amashyi menshi cyane akaba agiye kumwakira rero kandi yishimira uyu munsi kandi amwereka ko yinjiye mu muryango udafite ikibazo cyo kwakira abashyitsi nawe aracyari umushyitsi cyakora igihe nikigera bakamutwikuraza batakira umushyitsi ngaho nimugire muti ku buzima bwanyu mwereka bara ubundi nsabe Vitara kubanze atinda kubanje ndi rusatira n'inkubito rwa gitingwa ndi nkubito y'imanzi itagerera icyusa ndi umusore ndakongera kandi ndi umusore wishimirwa n'Imana amashyi menshi cyane amashyi menshi cyane babakirire maze barundemo ingoma umuziki mutambuke nyeganyega maze ababambariye namwe mu bubyinemo gake gake mugana mu byicaro mose kuyo munsi no wanyu bageni bacu mose kuyo munsi fiyo mu rugo hari uko yajyaga yirwanaho niyo mpamvu abanje gucisha Diane hano kugira ngo abanze amwereke uko yajyaga yirwanaho mu busiribateri ubwo kandi no kugira ngo amuhe n'icyizere cy'uko namara nko hari uko byagenze atazamubwira ngo jya gusonga umutsima icyo cyizere rero agiye kumuha kandi ibyo arabikora bimwereka agutangara bagutanze umushi akweretse ko ari umugoresha amashyi menshi cyane umubwira ati ibyo wigira byose nanjye nzakwemeza ariko igikoni cyo kwa Vitali cyo ni ubundi buhanga buhanitse bacana hejuru bigashya yewe babashyikirize urutamyi ubundi mugabure uwo mutsima mufatanyije kibi kimenyetso kigaragaza ko muzajya mufatanya muri byose gakeya maze no ku rundi ruhande mufatanyije amashyi menshi cyane
nanone kandi kugira ngo bigende neza kurushaho bafashe kugira ngo abanza mwumvishe koko ko yarashoboye nanone kandi agira ngo mbwire Diane nti imbehe y'umugabo irasunikwa niterurwa kandi umugabo wananiwe kurya no kunywa nta kindi abasha bimuhate amashyi menshi cyane ariko DJ rwose hari utuntu tuba tuburamo sinzi niba kuturirimba utadufite congratulation turabyiririmbiraho ubukera yewe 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 DJ DJ amashyi menshi cyane tubashimira maze batera intambwe bagana mu byicaro ubundi na pare na marene bari kumwe ubundi sigare nisegura ku mubyeyi Desire mu by'ukuri ntago ari nge wahisemo biriya n'uriya musore kubera ikibatsi cy'urukundo yari afite niyo mpamvu rero ashatse kumwereka agakeregeshwa ke kugira ngo abanza mwemeze ubu rero noneho nagira nti by'ukuri umubyeyi Diogene yicaye ahangaha ndetse n'abamugaragiye umwanya n'uwanyu wo kumwakira nuko hari uruhisho rero naguhishiye nabwiye nti ababishinzwe mutereke mu rukano ntibatebe batebuke nuko nuko ngira ngo mbanze nkuzimanire aha rero mwageze mu kinyaga mu buryo bw'umuco mubyeyi nkora tsinsuraho urumva imirika se cyangwa dutereka indi ntango iramirika nuko nuko ku buzima bwacu koze cyane reka rero uriya mwana gutwaze mutereke ku rugata ntihirime mubyeyi nkuranga muri iki gitaramo udusanzemo nta wundi twagiteguriye ni wowe n'umuryango wawe hirya y'ibyo rero ijambo ryo ntabwo uza kurisaba kuko urarihorana uze kugeza yo murakoze wa mfura we urakoze cyane barakoze tubashimire dukoma mu mashyi rero kandi aragira ati abo bagendanye bose babakire kandi n'abasangwa babongere maze dusabe nanone reka nsabe umuhanzi Ababishoboye bahuza ibiganza dushimira Imana yakoze ibi ngibi tuyiragize n'ibiri imbere wavuga ibyawe bwakwira bugacya ineza yawe sinayirondora kuva nkiri mu nda ya mama arabo zavuyemo no mu mikambakambire harabasigaye aho ngaho no mu mikurire harabagiye bagenda na bugingo n'ubu buri munsi baragenda
kuba nyihumeka ni wowe mbikesha mana nabiriya mana ndabikweretse aho Yesu uyu munsi ni wowe mbikesha data nabiriya mana ndabikweretse burokore wayongera mashi ukayishimira uyu mugoroba nubunda umfanye ni kure cyane tubije amaso inyuma bindemere icyizere ko nabiri uzabikora wafashe ibitagira ishusho ubihe ishusho uziterekezo undangira inzira bona birangiye urabitangiza ayo nabiriya mana uyu mugoro bashimwa mana nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere kwiyubahisha nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere mu bukwe bw'abarokore tuyongera amashyi ababyeyi bayivugiriza impundu hari n'uwazamura haleluya n'amategeko abihana ubuzima nakuriyemo ni wowe ubuzi ibikomere mfite ku mutima ni wowe hari ibyo bagize kuba nyihume kuba bazima n'umugambi wawe abantu bose bavuze ngo ibuko ridashira warongeye mbeshaho aho bancugunye urahanoragurayo nabiriya data ndabikweretse inshuti n'imiryango bashobora kubyima amahirwe ariko mana ni wowe byeretse ayiyo nabiriya mana ndabikweretse aiwe uzabikorere aya mashina yawe nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere uzabikorere umuntu wese udafite ishara azamura ibiganza tugira icyifuzo muri ubu bukwe bwa Vitali tubwire Imana ngo uzarwubaka urukomeza uzabikorere kwibahisha nabiriya mana we nabiriya mana ndabikweretse uzabikorere Mana nibaho umugisha murakoze. Arakoze cyane. Rero mubyeyi kizigenza muryango wacu. Nkuranga aragira ati gitaramo kiraryoshye atariko kandi yanyurwa kurushaho abaya kubwira imubanda. Muryango mwakiriye wa Pascal Gakumba dufite ishimwe rinini kuko urugendo twakoze tubagana na gahunda zose twabiragije Imana hanyuma ubwo ibyo twayisabye yabishohoje mu nyemerere abo turi kumwe banteza amaboko tuyiha amashyi namwe murakoze twabagannye nk'abisanga kuko turi abavandimwe kandi tuza duhetse ubutumwa bumwe umunyarwanda yavuze buti ntumwa ubutumwa bwubakiye kuko twasobetse amaboko tugasangira amateka kuko namwe mwigeze kutugana mugana umuryango mufite ubukene musaba irembo twabwira ko umuryango wacu haba iry'abageni hakabiry'inka musaba irembo munatwizeza ko muzaritaha mukaza gusaba umugeni hanyuma igihe gikwiriye mwongera kutugana musaba umugeni turabakosha muradukwera hanyuma dusezerana ko tuzabahekera
ntabwo rero ryari irimbanda nkuko Kalisa yabivuze ariko nagira ngo duhere ku gusohoza ubutumwa hanyuma dutarame ariko nicyo ngicyo cyamaze kuva mu nzira tubateze yombi mwadusabye rwa Kadiane reka musabe yigirejuru nanone birantangaje ko bitaracyicaye ariko ntacyo turakomeza nibahagurukane arakoze cyane ko na Vitali yahagurutse muryango mugari wa Nsengiyumva nakabaye nsabye Diane kwigira hafi hano kugira ngo mumurikire umuryango kuko ariyo mpamvu badushyize mu mujishi ariko mwese mwasomye urugendo rwaturutsemo hariya yakiriwe mu bikingi by'amarembo arasukirizwa mu gikoni aragaburirwa yerekwa ibyicaro murumva ko bamaze kumwakira ntarana mumurika si byo se muryango wa Nsengiyumva ngo y'urwa Kadiane ibagushimire turamwishimiye cyane tubazaniye ukomoka mu rukiryi rwacu akaba umunyamugisha kuko yarasukiye mu biganza bihesha umugisha arerwa n'umuryango Imana yahaye umugisha twiringiye cyane ko azababera umugisha akagura umuryango wababera imbuto muntu kandi akazabahesha imbuto muntu ntabwo ndi buvuge byinshi sindi bubaze Vitali ngo aranyuzwe namubonye abyina mu gitondo hari ugeze kuvuga ngo ubundi yagira ngo ni umusirikare byavuzwe n'abandi batari jyewe ariko byavugiwe aho twari turi hanyuma namubonye abyina ndeba uko anezerewe ndavuga ngo ubwo Vitali yanyuzwe ntacyo nabaza Desire urifuza ko ngira ikindi nkubaza hoya komeza ugezeyo wa mfura we dukomeze urakoze cyane dia na Vitali nimushyike mu byicaro muryango wa Gakumba ubutumwa nahawe ndabushohoje muryango wa Nsengiyumva nimwakire umukazana Imana iduhane umugisha nibagushimire nimwongere mushimire umusaza nkuranga n'imfura burya imfura nisohoza ubutumwa ndagira ngo ngushimire mu izina ry'umuryango mugari umubyeyi wacu Nsengiyumva Valence dukomoka rukiryi gushimire yuko watubereye imfura imitwa yose bagiye bampa abakirizi bo mu muryango wawe bagiye bayakira kandi nawe wagiye unyakira neza nagiye nkuvuga ryiza mu muryango ndagushimiye rero yuko mwakunza amaboko ndetse mukaba mudukenuye ku mbuto muntu uyu munsi turi mu byishimo turanezerewe mu muryango wacu ndagira ngo rero mvuge nti mubyeyi nkuranga buriya nkuko wigeze ubivuga ubwo nazaga gusaba waravuze ati nta muryango wibyarira abakwe ngo wibyarire n'abakazana natwe rero turabashimiye yuko muduhaye umukazana mwiza ntihinyo ngaho ijuru uhagurukane n'uwo mukunzi ngaho ni mu gwane mu byano mwumvane nuko Kalisa yigeze avuga ati hose urahemerewe ariko kandi nkura nta byinshi ndo kuvuga kwari kugushimira ababyeyi tubakomere mu mashyi bavuze neza ndeka nsabe mukazayire arundemo ubundi tubyine nitumara kubyina turakurikiza ibindi bikurikiraho
Oh yeah.
Imana ibabwiye niko bimeze nta mikino iranga umva kurongora uri mu mwuka reka rero nsabe nanone nsabe Vitali kugira ngo yerekeze Diane wabo wa myaka n'ababagaragiye baguherekeze ubundi mbabwire gahunda ikurikiraho nyuma yo gufungura bafite impano mu modoka murajya kuzizana na musazire wanjye uyu munsi tumejejwe nuko Diane ndetse na Vitali tubifurije urugo ruhire kandi tuzakomeza kubasengera kandi ngira ngo mbwire Vitali ko ashatse umuryango mwiza Imana iguhe umugisha ubonye umudamu mwiza reka tubashyikirize Imana nk'umuryango murakoze mbashimishe cyane izi fanta ziraza kubafasha kugira ngo baze kugenda batsinsuraho taza kugira uwagira ikibazo kandi avuye mu muryango wacu baterekera ku rugata ariko si tuzihirimwe nuko nuko noneho rero unyemerere tugeze ubu dusabire umugisha noneho ndaza gutera intambwe ariko atari ya yindi igusumbya intambwe noneho mbageze ku musozi twubakiye abantu murakoze murakoze cyane mu kanya mu gihe nagaraga gucutsa ijambo ryanjye abantu kuko kubereka aho Vitali yubakiwe hari abana b'inshuti barasuse hano buriya bagize birankoma bakaba bari bafite impano
nari ntekereje ko ntacyo byaba bitwaye nabo bayitanze hanyuma Pastor Theophile turi kumwe akadufasha gusaba gusabira umuryango umugisha nibyibwira ko ntacyo byaba byishe kandi rwose batwaranye kuba nubwo ibihe byabakomye mu nkokora ariko batwaranye ni byiza ko nabo bahabwa umwanya wo kugira ngo batange iyo mpano yego bayikoze neza ariko baravuga ngo bagomba no kuza kureba uko Diane yaberewe ubwo rero turanezerewe ku bukwe bwa Diane kandi turamushyigikiye hamwe na Vitali bazuba ku rugo rwiza turabashyigikiye kandi twizeye ko n'Imana izabashyigikira muzabyare kuko nakobwa imigisha yose Imana itanga izaboneke mu rugo rwanyu amen barakoze cyane kabafata ifoto tubasabe bifotoze muhagarare nk'abifotoza ubundi babafotore umuryango waje gushyikiye gusabira umugisha ndagira ngo duhaguruke dusabe umugisha dusabire abana bacu ndetse n'imiryango yacu umugisha kuguha umunsi mwiza Imana yaduhaye twese duhaguruke kuko dukwiriye guha Imana icyubahiro Imana yacu si umwami wacu Yesu Kristo wowe waremye ibiriho n'ibizabaho ibyo tureba n'ibyo tutareba turagushimira uyu munsi mwiza waremeye imiryango abana bacu ukabarinda Diane na Vitali ukabaha gukura neza baguhe icyubahiro uyu munsi wa none bakabashe guhesha icyubahiro imiryango ndetse n'izina ryawe turagushimira rero uyu munsi mwiza baturemeye turagushimira imirimo itangaje wakoze turagushimira urukundo wadukunze turagushimira amahoro utanga kuko atari nk'ay'abantu batanga niyo mpamvu natwe uyu mwanya wa none ahangaha tugiye gutandukana tujya mu mpande zitandukanye ariko turasabira abana bacu umugisha kugira ngo bahagurutse hano bagendane nawe aho binjira hose babone kugira neza kwawe turasabira imiryango umugisha turasabira abantu bawe aho baturutse hose umugisha kugira ngo urinde buri muntu wese kandi icyubahiro cyawe gikomeze kugaragara mu bera bawe ndetse no mu bagukunda abatarakumenya bamenye yuko kukuba hari ibyo by'igiciro urakoze rero kubw'ibihe byiza waduhaye urakoze kubw'ubu bukwe wabayemo warabutangiye none bugeze kuri uyu munsi kandi uzakomeza no kubana n'abana bacu n'imiryango yacu kugira ngo twese dukomeze gushima kuko imigisha utanga ntabwo ujya uyigabanya ahubwo urayongera nuko rero abakoze imirimo bose ubaha umugisha abitanze ubaha umugisha kandi n'ababashije gukora ibyo twebwe tutabonye mwamubaha umugisha aho bakuye hose icyubahiro ni kibi cyawe amahoro najyane na twese ku bwawe Yesu